Ko ngiye guhura n'abashoramari. Hindi yan ang dapat iniintindi mo, Joaquin. Joaquim, ibyo ntabwo aribyo wakabaye uhugiyeho. Wakabaye uhangayikishijwe na isahani. Ibaza ariko umukecuru uri hano, isahani banza umukure mu nzira. Ibaza umugore uri hano, aho kugira ngo areke umwana ajye gushaka abashoramari bamena amafaranga muri kampani, wahangayikishijwe n'umwana bita isahani. It's like a tumor. Habang Isahani ameze nk'ikibyimba cyo mu mutwe. tanggal, lumalaki Umwana we Joaquim yabyaranye na Romani ariwe wenyine wajya gukora inzoga bakazigurisha. Muzehe nyine atarabona undi muntu ukora inzoga zirenze. Buriya iyo ubuze icyo ushaka inzoga, we banza uyisuzume uyumve. Yazanye inzoga ye nanone. Muzehe ntago yaramaze iminsi atemera inzoga uyu mwana amuzanye. Iyi nzoga yumve tuyikorere, nimba ikora akazi, nimba abasinzi ku mihanda bazayikunda. Ubundi rero ikintu cyica ziriya nganda zituma zikora n'inzoga ntizikundwe, bakora inzoga nyine ntibatumire umuntu nka Savimbi ngo azabumvire ko ku mihanda izakundwa, cyangwa Fideli. Makakakuha ng Pilipinas. Mwese nitumara kuba bino bintu byacamo, mwese muzaba mufite umutekano wanyu, mufite inyungu za mbega umukozi ubundi wanyoye hari ukuntu usanga afite assurance, afite iminsi ye yakonje, mbega ari umukozi nyine ukorera abantu nyine ba nyabapana. Bya bindi umuntu akubwira ati: "Iri joro urarara unakora, n'ejo uzarara ukora," kandi amafaranga aguma ari yayandi nyine, ugasanga nta gaciro uhabwa. Kuko nta mu gihe bari buze kuba bari mu biganiro, bari kunegosiya na papa we ngo barebe ko bakorana, uze kumugora cyane isahani mpaka we yange gukorana natwe. Usazanye nakubwiye ngo n'abagome barasaza. Niyo mpamvu utagomba kumva inama ngo z'abantu bakuze bose, ngo uriya muntu ni umukecuru tujye twumva inama ze, ngo uriya ni umusaza tujye twumva akiri umunyine. N'abagome barasaza, n'abagizi ba nabi barasaza, n'ibisambo birasaza. Wejye wumva inama nzima utagendeye ngo ku myaka. Ibyo bintu nabyo bihinduke ku mugani wa twa harya twa tugabo twitwa twana ginga aradututse, namutunga n'umuryango we wose. Muginga wo muri Filipine, Abafilipine barakeneye, barakubiswe ngo Abanyafurika ngo nta kindi Delise yashobora usibye kutugaburira ubusa. Bano baginga ba rugigana, ariko bafite ukuntu badusuzugura Abanyafurika. Mbafashe niyo mpamvu buriya njyewe ba rugigana njye nabo ntabwo Suportahan na lang Ariko nyine ndabakunda, nabo ni abantu.